amafaranga shawura munebgura mu mbaza mibi utazaneretera umuhungu cyane ibwa nizikimoka yeshya ko nabandeshya kose nago nabandeshya nka kira gice cy'umuhungu cyawe ko sha utanukira umuhungu ejo nkazababonana ariko urarebye ubona ari njyewe cyane guhagana na karagahungu kawe kakabwa wazanyemera ejo nkumva ngo kaguteye inda wajya imbwa yajya inzungu Oh my god. ni nkuba wambwakazi akabwa karari wowe ufite umuhungu w'umunebwe ako umwinda iri kumbaza iki umuhungu umunebwe njya kumubyara naje kukubwira ngo tugende umfashe kubyara ariko ejo nazumva ngo yagateye ngo warabyaye natabyara se wambwakazi Oh my god. warajura mubyarira warajura mubyarira ukantu kareshya gutya ubu bateye umunigo bavuga ngo nakubise umuntu woga amaco mu akundi wambwakazi undi ufite imyaka ingahe kabwakari ufite imyaka ingahe imyaka yose mfite nagikureba kabaga ajya kwishingaritsa ku muhungu wanjye njya kumubyara wari njye ariko nakubwiye ko kira gikurikiye njye nakindi ariko icyo buri ufite amaso ndayafite we none ubundi kukurebesha iki none se kuki wambaye ubwo bukume uyambarisha ubwo bukume buciriritse wagiye uguriza sinjye wabwiguriye ngo amazi se ngo tubimenye umfashe iki fasha njyewe naguha aho kugira ngo mbuguhe nabufata ngabujugunya muri we utaravuze njye se nari mbugusabye ubundi wari ubunsabye amagira ngo numve yewe sha nawe nako turi gupfa izuba ari kukwica mu maso ari uko ufite amafaranga iyo rinyishe uragira ngo mbigenze mfate umutaka se nese senkisa zanjye buri kuzibaza akisemera ku muhungu wanjye ngo nakabwa umuntu w'inkumi nkawe ufite ibere rihagaze nabihakana ngo nakabwa ugafata umuntu w'umusore ngo umwisimwe akabwa wari ku mwana nibyari apana imbwa akabwa umwana nibyari none napfise amezi 9 umukoreka nkubwire tuve mu magambo menshi ndeke gushyucyurana nawe ko nuwasanga amagararanye n'akantu kareshya gucuratse buri zuba wabona amagararanye n'umukecuru ubwo naba ndi mubi umukecuru uzajyana mama wawe shani wanamubyara ntabwo namubyara ariko siko namubyara uzabaze banaho ubushinzi ubushinzi niwo bufite mata ubwo uri kujyana unyanga ikibuno cyangwa ubona baso nabo ubona namaze ntizababone muri guhagararana bite kuryamya shabyihorera akazi karabuze ifa iwanyu niba ari kubaka hari n'akazi karimo wagiye gusaba akazi barakakwima shabyihorera amabuye bikorera ubunebwe bwawe kandi shabyihorera ntagira ubone mbese urumva nakikora biriya bitare none ukaba wumva uzaba i Kigali udakora shabfite papa na mama bazangaburira none ukuri kuri ibyatsi barabizi nyine gusesereza umuntu ntabwo ari byiza cyangwa ababyeyi bawe abo bagiye kujo none wowe yamaze kurya ibyatsi cyo kuguma mu rugo n'ubundi ntabwo akazi karabuze ariko n'ubundi ntabwo nakora akazi mfite papa na mama barangaburira kare wajya gukora akazi none utajya kugakora watashe ukarya base bawe uriba nakwiyamye rero abakobwa b'iki gihe bakunda abasore bakuru nzakurwe na mama gusa ubu ngiga nigambira cyane rwose urabyize uriva nawe nta desi ufite aho umuntu wishaze wagera ku ishantiye bakaguha akazi asore urebye n'amaboko yanjye urabona ntatura ari amatafari ko kameze uzana ubwo bunebwe se mu kazi bibakora ubisuru njye nabuze akazi ntabasha kwiga warakabuze ya akazi karabuze kabisa wibonera ko kwirirwa wirira ibyatsi kundira basi ako karahemba nako bituma abantu bakumva ndagiye ibyatsi ndi ihene ariko ati aha wicara kwinjiza basi yewe ngubu ndatahanye iga batetse mu rugo andi wanjye yewe ngubu ndatahanye ako vara uri mbwa bigezaho utanuka kuye ngo ndimbwa wapi webye nyine kuko uryamyeho ni igitutsi ese ko nahana karya nicyo kintu ugiye kuzira Ugiye basi se birwanya ukabafasha imirimo kubizi ko bakugaburira nta kandi kazi ugiyeho budisi ari kuvuga ngo umwana wacu ari gushaka amafaranga yego ye mama akora iki mama agomba gukoza ibyumba akanateka n'akakana kajya
abantu mwabahungu mwese ubwo baracyabaho. Ushatse kuvuga iki? Shawe rwose kandi mama aricara abandi bagora akavuga ngo mfite umuhungu cyatazi nuko yerekeje abandi Mubikize mu kubyara. Shabyo umuhungu wanjye nk'ibogari so umusore. Ubuse bogari ryaza ahantu riri. Gagiye gutembera, gagiye gutarasa, riratahari. Uzi ubu waraye wanyu? Unaharaye hakumurukura. Naharaye. Ubuse wari? Ushaka kujya kubima ibiryo se? Oya kandi wanyu bahari. Ubwo se wanyu bakora iki? Fasha kweri, fasha. Oya. Uzi njya gufasha naguha. Tugende gusabira ahantu ikiyede. Ugiye n'abantu bemura nawe wicaye. Urabona ikiyede ntakibasha koko. Umuntu w'umusore ibyo bintu birasebetse. Ibihese bisebetse. Kwirirwa wicaye mu nzira abandi bari mu kazi. Amasaha uko nari kwitira cy'abandi baba bari mu kazi. Yerega no kubera ntambaraga. Barambye ako nabuze imbaraga kabisa. Oya. Uko wakoze ukarya ukanywa waburira he imbaraga. Imbaraga narazibuze kweri. Ubungubu bakazicoboye cya mbere ni ukurya inama umuntu nakanatembera. Cyaza se nakurenganya n'wanyu bakugize ikigori. Mubikize. Abandi bahungu bari gushaka amafaranga reka wowe yicaye ahangaha ngo mu rugo barangaburira abantu byo kunywa ubu ni n'abakugurira bobe. Ubwo gezaho mama kajya kumwaka desa zo kwiyogoshesha. Oh my god. Na bodisa barayinguri. Ngaka mama ndamukunda reka. Waba kumukunda utese yarakugize ikigori. Aho yoringera aho ndi ikigori. Umuhungu ugenda ku muhanda kiraho ndi ikigori. Kibazo nawe ubimenya kariki. Gusa wenda bikubwiye nushaka kubimenya. Oya yewe nawe ndi ikigori n'umuhungu urumuna na fresher ndiho. Ngo bisa nambaye ndi kuvugana nawe. Kubera kuvugana n'umuntu w'umunebwe. Oya umunebwe se. Yarando umunebwe kubwiza ukuri yiriwe umuhungu umeze neza. Gusa nawe usari no kukubona wicaye ahangaha n'imyaka yawe. Kwije ukuri wa musore we. Namara kugira nuko wajya mu kazi. Kuko wicaye isaha n'isaha bakira bashobora kukumenaho amazi. Oya bakire baha bagira umutima mwiza. Bagira umutima mwiza se barabizi ko waje kubera umusekirite ataguhemba. Singiye ndi kurinda ibitwo nari nigigamiya. None iyo wicaye inyuma y'igipangu cy'abandi zisaha ngo uri gutekereza neza. Aya. Ako abantu uri mu kazi da, abantu uri buhembwe ubusekirite kuko ntabwo aba wabyutse kwicara hanga ari ubuntu. Genda kubwizwa ubusekirite se, ubusekirite ari ubwo bamba. Akajya gufata igisaba gukubita ingumi. Nakashobora. Uri ikirumbo wa musore we, ubwo n'umusore nkawe warumbiye iwawe. Babara ntabwo narumbiye mu rugo. Cyaze ubu wasebeje ababyeyi bawe nako butagize. Kandi mu rugo batekana akarya. None nuko nibwo burere bakureze. Ubwo ni gihe mwana muzima bafite. Teka akarira ku gihe atahakoze baragenderega bakanga kujya mu rugo. Nicyo kirumbo nibwo kurumba nta kintu. Mama se katabimbwiye. Yari kugira ute kandi rero wakugize cyo. Umuhungu rero nkubwije ukuri. Uzapfuka. Wabyiza wakumva inama zanjye kaza ngajya kugusabira ikiyede. Akikiyede ko numva abantu bese mu kirata. Numva abantu benshi bagipfiramo. Barumva umuntu aturiye mu kiyede. Ikikarayi cyamwituye. Ubwo nyine naho niho bari kirumbo. Igikarayi kituye ku muntu mu kiyede ahita bikirumbo. Cyakwitura usura ureba he? None iyo kireba ko ntabwo cyakwitura. Ubwo nyine wahisemo gukomeza wicaye asa gushobora kubona ikibe kikwicaye kikuguyeho kandi nari kimaje gukora. Ngiye mwereka ko ntari umunebwe. Ngiye kubikwereka. Nze mwereke ko ntari umunebwe. Nturi buye. Jesus! You get it? Jesus! Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho biha power. Sha, nawe si wowe. N'ubuzima bubi sinarenganya wanyu.